Ujye ukubitira kure ikintu cyagutandukanya n'umwami wawe. Nubona hari ikintu kiri kugukurura, kiri kukuboha, tandukana nacyo hakiri kare. Shaka inama yo gutandukana nacyo hakiri kare kitarakugeraho. Nubona hari ibintu uri guhura nabyo mu murimo, shaka inama y'icyo wakora. He kubaho intonganya hagati yanjye nawe, kandi turi n'abavandimwe. Burya umwanya ibintu biri kugufata byatuma utazataha igihugu, biha umwanya. N'abantu wumva wenda bagufasha amaguru, baha umwanya. Hugura n'umuntu ntumusuhuze, shaka ikintu wakora kugira ngo he kubaho intonganya hagati y'abantu n'abantu b'Imana mu murimo. Twongeye kubasuhuza abadukurikiye mwese, abakurikiye Mukakarangwa TV, yaba abo mu Rwanda, abo hanze, turabizi muradukunda natwe turabakunda. Twongeye kunezererwa Imana ko iduhaye umwanya mwiza wo kongera kuganira. Imana ntihabwe icyubahiro. Reka dutangize icyigisho cyacu dusenga Imana kugira ngo izibane natwe. Mana mutware, turagushimiye se w'umwami wacu Yesu Kristo, Imana y'amahoro, Imana nziza, uriho uzahoraho ibihe byose, uri Imana. Uko wari uri kera cyane n'uyu munsi niko ukiri, ntabwo uhinduka. Jambo riratubwira ngo ntuhinduka. Haleluya! Twarakubonye Mana, twarakubonye, ntituzabura kuguhamya kudahinduka. Mu bikomeye wabanye natwe, mu burwayi wabanye natwe, mu nzara waratugaburiye, twabuze icyo kwambara waratwambitse, mu rugendo wabanye natwe, muri uku gukiranuka cyangwa se mu rugendo rugana Isiyoni uri kumwe natwe. Haleluya! Pawulo yaravuze ngo dushobozwa byose nawe utanga imbaraga. Turagushimiye. Haleluya! Shyirwa hejuru, amamara ku isi yose bakwamamaze, mu Rwanda bakwamamaze, kuko nta wundi mwami ujya wamamara ukurusha amajwi. Uri Yesu Kristo, umwana w'intama w'Imana, watubambiwe igorogota kugira ngo ducungurwe. Haleluya, haleluya! Niyo mpamvu ya masaha tukunezererewe. Turasabira umugisha rero umuntu wese udukurikiye, twebwe twese tukugireho umugisha. Uru rukuza yivange mu byacu, tutangije gahunda yo kuvuga ibyawe, uze utangirane natwe Yesu. Tuguhaye ikaze, shyirwa hejuru kandi banguka Kristo, uze wivange mu byacu bigende neza. Tugushimiye ijambo tugiye kuvuga ko rizagira umumaro abatuye isi n'u Rwanda, kandi rikagera aho riduvana n'aho ridushyira. Tugushimiye kudukunda, tugushimiye kuri kumwe natwe. Oh haleluya! Mana wabanye na Daniel mu rwobo rw'intare arakubona. Mana wabanye na Sadraka, Meshake na Abedenego, urongera ubana. Haleluya! Oh haleluya, haleluya! Ubana na Eliya ku musozi Karumeli, urongera uriyerekana. Haleluya! Uzura Tabita kubw'imirimo yagukoreye, natwe ngwino ubane natwe. Haleluya! Bana na Aburahamu, izina ryawe nirihimbazwe. Ngwino natwe ubane natwe, kandi tukigutegereje ukomeze kuturinda kugusari. Tubisabye twizeye Imana Data, Imana n'Umwuka Wera, mu izina ryawe Yesu, amen. Haleluya! Dushimiye Imana ko ari umukozi w'umuhanga. Dushimiye Imana yuko itwemereye nishyirwe hejuru. Haleluya! Mbere yo gusoma ijambo ry'Imana ngiye kuririmba muririmbyi, ndaririmba wenda agace gatoya, ariko no muririmbyi abafashe. Nyemerera ngushime yewe Uwiteka, ni wowe mubyeyi w'ukuri mbonye. Dore umubyeyi abasha kwibagirwa umwana we, ariko wowe Data ntujya unyibagirwa. Nyemerera ngushime yewe Uwiteka, ni wowe mubyeyi w'ukuri mbonye. Dore umubyeyi abasha kwibagirwa umwana we, Ariko wowe data ntujya unyibagirwa, kuko wanguze amaraso y'igiciro atari ayo mu bitungwa cyangwa y'undi muntu, amaraso y'umwana wawe. Ab'isi bose baririmba urukundo rw'Umwami Yesu yakunze umuntu, yadukijije ubwo twaterwaga n'icyaha, yaduhinduye abana twari ibivume. Niyo mpamvu natwe imitima yacu itaza tuza kwamamaza ishimwe rye. Niyo mpamvu natwe imitima yacu itaza tuza kwamamaza ishimwe rye. Niyo mpamvu natwe imitima yacu itaza tuza kwamamaza ishimwe rye. Amina, haleluya. Imana ishimwe. Uno muririmbyi aririmbye aravuga ngo nyemerera ngo ushime yewe Uwiteka, niwe mubyeyi w'ukuri mbashishe kubona. Umubyeyi ashobora kwibagirwa umwana we, ariko wowe data ntabwo ujya unyibagirwa. Impamvu utajya unyibagirwa ni uko wanguze amaraso y'igiciro. Imana ishimwe. Arangije aririmba aravuga ngo haleluya, ngo ab'isi bose bajya baririmba urukundo rwawe. Imana ishimwe ko ari umukozi w'umuhanga. Tunejejwe n'Imana mu mutima wacu yuko yatugiriye icyizere, akaducungura, akaducunguza amaraso atari ayo mu bitungwa cyangwa y'undi muntu, ari amaraso y'umwana we Yesu Kristo. Imana ishimwe. Kubw'ayo maraso turanezerewe, yatugize umwe. Kubw'ayo maraso twese turategereje, haleluya. Kubw'ayo maraso twese turishimye. Kubw'ayo maraso twese dufite icyizere cyo kuzabana n'Umwami Imana. Imana ntihabwe icyubahiro. Tugiye rero gusoma ijambo ry'Imana dusanga mu Itangiriro, haleluya. Mu Itangiriro ibice 13. Ijambo riri mu Itangiriro ibice 13 kuva ku murongo wa mbere, haleluya. Turasoma amagambo maremare, ariko turongera dusome ducamo uduce tubiri kugira ngo umuntu abashe kumva impamvu y'iri jambo, haleluya. Turasoma intego y'icyigisho iravuga ngo Aburahamu na Loti batandukana, haleluya. Noneho tukongeraho ngo natwe hari ibyo tugomba gutandukana nabyo. Imana ishimwe. Aburahamu na Loti batandukana, natwe tugira ibyo dutandukana nabyo kugira ngo tujye mu gihugu cyiza. Imana ishimwe. Dusome mu izina rya Yesu. Aburahamu na Loti baratandukana. Aburahamu avana mu Egiputa n'umugore we n'ibyo byose, na Loti ajyana nawe bajyana Negebu. Aburahamu yari afite ubutunzi bwinshi bw'amatungo n'ifeza n'izahabu. Aragenda ava i Negebu agera i Beteli. Agera aho mbere yabanje kubamba ihema rye hagati y'i Beteli na Ayi, ahari igicaniro yubatse mbere Aburahamu yambarizagaho izina ry'Uwiteka. Kandi na Loti wagendanaga na Aburahamu yari afite imikumbi n'amashyo n'amahema. Icyo gihugu nticyabakwiriye kugituranamo, kuko ubutunzi bwabo bwari bwinshi bibabuza guturana. Habaho intonganya z'abashumba b'inka ba Aburahamu n'ab'iza Loti. Kandi muri icyo gihe Abanyakanani n'Abaferesi babaga muri icyo gihugu. Umurongo wa 8. Aburahamu abwira Loti ati: he kubaho intonganya kuri njye nawe no ku bashumba bacu, kuko turi abavandimwe. Mbese igihugu cyose ntikiri imbere yawe? Ndakwinginze atandukana nanjye, nuhitamo kujya ibumoso nanjye nzajya iburyo, cyangwa nuhitamo kujya iburyo nanjye nzajya ibumoso. Amina. Tube duhagarare kuri murongo wa 9. Dusomye ijambo ry'Imana. Haleluya. Aburahamu na Loti batandukana. Mu by'ukuri Aburahamu na Loti bari abavandimwe, ndetse bakoranye urugendo barahazana. Ariko ijambo batubwiye ngo Aburahamu azana umugore we n'ubutunzi bwe, Loti nawe azana umugore we n'ubutunzi bwe. Baraza, bamaze kuza baza mu nzira bavugana neza, bagendana neza, bose bagenda baganira ku mirimo y'Imana. Haleluya. Nkuko natwe tuba tubanye muri korali turirimbana neza, nkuko natwe tuba turi abanyamasengesho dusengana, nkuko natwe tujya guterana kwera turi kumwe, nkuko natwe buri wese agira aho abarizwa ku murimo w'Imana. Mu by'ukuri Aburahamu na Loti baragendanaga nkuko natwe tugendana mu rugendo rugana mu ijuru. Ariko bigiye imbere, haleluya, bamaze kwigira imbere, Imana yacu ishimwe, ngo bageze Beteli. Haleluya. Ngo ni ahantu Aburahamu ngo yari yarashyize igicaniro kirajyaga avugiraho n'ubundi atambiraho Imana ye Uwiteka igitambo. Bahageze abona hamumereye neza, bibera aho ngaho. Ariko mu by'ukuri dusomye ijambo riratubwira ngo aho hantu, kuko Aburahamu yari afite ubutunzi na Loti afite ubutunzi, ngo habaye hato kuko bari bose bafite imikumbi. Imana yacu nishimwe. Nuko ngo habaho ikibazo kiboneka hagati y'abashumba babo. Abashumba ba Aburahamu bajyaga kuragira n'abaroti bakajya kuragira, aho baragire mu rwuri hakaba hatoya, noneho ngo hakabaho intonganya. Imana ishimwe. Hamaze kubaho intonganya, haleluya, abashumba baritegereza ba Aburahamu, barareba basanga hazabamo ibintu bikomeye. Baragenda babibwira Aburahamu, baramubwira bati abashumba ba Loti natwe twirirwa turagiye turi gutongana, ariko turaha hantu. Mbese mu murimo w'Imana aho turi gukora tumeranye gute nabo turi gukorana umurimo w'Imana? Mbese mu babwiriza b'ijambo ry'Imana turi kuzuzanya? Mbese mu banyamasengesho turi kuzuzanya? Mbese mu bahanuzi turi kuzuzanya, cyangwa hari kubonekamo intonganya? Mbese mu bari kubwiriza ijambo ry'Imana turi kuzuzanya? Mbese muri korali turi kuzuzanya, cyangwa hari ibiri guhura bigakomana hanyuma hakabonekamo intonganya? Imana turinde izo ntonganya, kandi undi wese ufite iyerekwa yabona hari izihari azirinde, kuko urugendo rujya mu ijuru ni urugendo rurimo amahoro, rurimo gutuza, rurimo urukundo, rurimo n'ubugwaneza. Imana ishimwe. Aburahamu yumva icyo kintu, arera umuvandimwe we, yumva icyo kintu kiri buzane ikindi kintu hagati mu bugingo. Arangije aravuga ati reka mbere maso ubugingo nkubitire kure icyatuma ncwana n'umuvandimwe. Nujya wumva hari ibintu biri gusakuza muri uru rugendo turimo rujya mu ijuru, ujye ukubitira kure ikintu cyagutandukanya n'umwami wawe. Nubona hari ikintu kiri kugukurura, kiri kukuboha, tandukana nacyo hakiri kare. Shaka inama yo gutandukana nacyo hakiri kare kitarakugeraho. Nubona hari ibintu uri guhura nabyo mu murimo, shaka inama y'icyo wakora. Aburahamu ahita ashaka inama. Ako kanya akimara kubyumva, ntiyigeze agishimna k'umutima, ntiyabwiye abashumba bati murambeshya, yahise areba icyo gukora. Shaka icyo gukora muri iyi minsi aho uri gukorera umurimo w'Imana. Nimba uri kujya gutya ntibyemere, hari kumva ntibyemere, ukumva urukora n'umurimo w'Imana, abantu mudasuzanya mwaramutse, abantu mutuzurana umwuka wera, shaka icyo gukora hagati aho ngaho, kuko ijuru ritujyamo ni ijuru ry'amahoro. Shaka ikintu cyakorwa kugira ngo uwo mwuka uve hagati yawe n'abo muri kumwe. Haleluya. Aho kumuba amahoro masa. Aburahamu ahita avuga ati Loti ati karame. Haleluya. Ati ngwino hano nkubwire. Arahagera aramwitaba vuba vuba. Amaze kumwitaba aramubwira ati rero Loti muvandimwe wanjye, he kubaho intonganya hagati yanjye nawe, kandi turi n'abavandimwe. Haleluya. Ati he kubaho intonganya, imbere yawe hari igihugu. Haleluya. Wowe ari wowe uhitamo, Ubundi iyo uri mu murimo w'Imana neza ntabwo urwanira umurimo w'Imana, kuko nyiri igihugu arahari na nyiri umurimo arahari. Icyacu ni ugukora nk'abazahembwa, ariko nyiri umurimo arahari. Wishaka rero kuzana kurwana mu murimo w'Imana, ushaka kubangamira abantu mu murimo w'Imana, aho uri hose uri tuzahabazwa. Nk'uko uriya muntu yahawe itarano, wahawe nyinshi azabazwa nyinshi. Niba uzi ko uri umuhanuzi, ukaba uzi ko ubwiriza, ukaba uzi ko uri umuririmbyi, umenye ko uzabazwa byinshi. Shaka rero ukuntu ukora uwo murimo neza nta ntonganya zihari. Haleluya. Shaka ukuntu aho hantu wahikuramo. Haleluya. Aramubwira ati ye kubaho intonganya, imbere hari igihugu. Nyakaroti yahise abona igihugu imbere ye. Aramubwira ati rero Loti, nujya ibumoso njyewe ubwanjye ndajya iburyo, nujya iburyo ndajya ibumoso. Ibintu uri kurwana nabyo wabihaye umwanya, wabibwiye uti jya iburyo njye iburyo. Umwanya ibintu biri kugufata byatuma utazataha igihugu, biha umwanya. N'abantu wumva wenda bagufasha amaguru baha umwanya. Hugura n'umuntu ntumusuhuze, shaka ikintu wakora kugira ngo he kubaho intonganya hagati y'abantu n'abantu b'Imana mu murimo. Nuko Loti yamaze ngo hari ibintu bidufashe. Loti ngo arebye imbere abona hari igihugu cyiza, ahita ahitamo kugenda. Loti asigara aho ngaho. Haleluya. Ntabwo wihamagaye. Ikibiri kubyica muri iyi minsi, umuntu wese yumva ko yenda yihamagaye. Wasengera umuntu akira ukavuga ngo namusengera arakira. Aho wavuze uti Imana yamukijije, uti ngiye namusengeye yakize. Ariko mu by'ukuri Imana niyo yamukijije. Nubwo yaciye muri wowe, ariko Imana yagize gute? Yamukijije. Kandi Imana yaguhamagaye niyo kwizerwa. No kubikora izajya ibikora, kandi no kuduhemba izaduhemba. Mureke dukore umurimo w'Imana neza nk'abantu bazawubazwa. Kandi ibyawe ntaho bijya. Haleluya. Aburahamu icyo gihugu mu by'ukuri cyari iki? N'umuryango we n'amatungo ye. Loti nawe yagombaga kujya mu kindi gihugu cye. Bivuze ngo ibyawe nta hantu bijya. Upfa kuba waravuganye n'Imana, warahamagawe n'Imana. Loti ahita ajya muri cya gihugu yabonye ari cyiza. Aburahamu yisigarira aho ngaho. Reka dusome twumve umugisha Aburahamu yabonye amaze gutandukana na Loti. Nizere ko nawe ugize ishyaka ryo kugira ibyo utandukana nabyo muri uyu mwanya. Umurongo wa 10. Loti arambura amaso abona ikibaya cyo ku ruzi Yorodani cyose, yuko kinese hose hose. Uwiteka atararimbura Isodomu n'i Gomora, icyo kibaya kugeza i Sowari cyari kimeze nka ya ngobyi y'Uwiteka, nk'igihugu cy'Egiputa. Nuko Loti yihitiramo ikibaya cyose cyo kuri Yorodani ajya iburasirazuba, baratandukana. Aburahamu atura mu gihugu cya Kanani, Loti atura mu midugudu yo muri cya kibaya, yimura ihema rye agera i Sodomu. Kandi Abasodomu bari babi, bari abanyabyaha bacumura ku Uwiteka cyane. Loti amaze gutandukana na Aburahamu, Uwiteka abwira Aburahamu ati, Loti amaze gutandukana na Aburahamu, Uwiteka abwira Aburahamu ati, rambura amaso urebe, uhereye aho uri hano ikasikasi n'ikusi n'iburasirazuba n'iburengerazuba, igihugu cyose ubonye nawe nzagiha n'urubyaro rwawe iteka ryose, kandi nzagwiza urubyaro rwawe ruhwane n'umukungugu wo hasi. Umuntu yashoboraga kubara umukungugu wo hasi, urubyaro rwawe narwo rwazabarika. Haguruka ugende unyure muri iki gihugu mu burebure bwacyo no mu bugari bwacyo, kuko ari wowe nzagiha. Aburahamu yimura ihema rye aragenda, atura ku biti byitwa imyelayo bya Mamure biri Heburoni, yubakirayo Uwiteka igicaniro. Amina. Haleluya. Imana ihabwe icyubahiro. Nuko ngo Loti amaze gutandukana na Aburahamu, Uwiteka aramwereka ati rambura amaso urebe we, reba kuva aho kiri iburebure ubugari bw'icyo gihugu n'icyawe n'urubyaro rwawe. Tandukana n'ibigufashe, Uwiteka akwereke. Imana ishimwe. Reka dusenge Imana. Imana iguha umugisha, gahunda no gutandukana n'ibidafite umumaro, ubundi Uwiteka akakwereka imbere yawe ko ari heza, Uwiteka akakwereka umugisha ukaza mu biganza byawe, hari ibyo uri butandukane nabyo. Imana ihabwe icyubahiro. Reka dusenge. Mana turagushimiye, shyirwa hejuru, amamara, uduhe umugisha kandi utubwire turambure amaso turebe, abatareba niturebe, n'abareba utwereke hepfo cyane n'ibugari n'iburebure, tubashe kumenya igihugu uri kuduha kandi tubashe kugirirwa neza nawe. Habwa icyubahiro rero ko abanye na Aburahamu, natwe ubane natwe muri uru rugendo, uko wamugiriye neza natwe utugirire neza. Umugisha umuntu wese udukurikiye, umurwayi mukize, ufite ibibazo bisubize, umugisha mu gihugu cy'u Rwanda, umugisha ku isi yose, umuntu wese ukubaha kubone, mu izina rya Yesu wabambwe nimwe gusa. Amen.